Mwiriwe neza, nanone ni Bwenge mugiye kubana. Mbanje kubasuhuza rero mbifuriza n'umunsi mwiza. Ngiye kubabwira nanone akantu k'ubwenge, niba utashye ugasanga iserengeri wajyaga wambara, noneho urayambaye ubona yakubanye nini, yarakwedutse, menya ko hari undi muntu nyuma yo kuyikuramo ukwambarira iserengeri we! Witonde, usuzume neza, iyo uyisize hari undi muntu uyambara, niwe wayikweduye sha! Muramenye ntimugire ikindi kintu mwumva, mvuze iserengeri, iserengeri gusa. Reka rero tunyarukire kuri channel yacu Bwenge Media, channel ya YouTube, aho dushobora gusangaho inkuru nyinshi zitandukanye, ubwenge butandukanye bushobora kudufasha muri ubu buzima. Wibuke gukora subscribe, ukande na share, ukore no kukazogera kugira ngo udufashe tujye tubana mu rwenya, gahunda zitandukanye hamwe na Bwenge Media. Imana iduhana umugisha, nta kiguzi bisaba, ntacyo, ni urukundo gusa.